Sheri sava. Mwa sorry natinze. Anachoze sheri. Umeze neza ariko? Imeze neza nashimaze cyane. Thank you. Nawe rikwambaye neza. Sure. Eh. Katuje kuri hotel. Yeah, of course. Aho gato kwihuta. Yeah, yeah. Oh my god. Rega mushiki wawe neza arana nzarana niye neza neza. Mama nanyi narumiwe muri iyi minsi rwose sinzi cyamubaye. Uzi ko yahindutse neza neza. Ah, aze dutamenya yuko ari mushiki wanjye. Sinzi cyamubayo cyangwa wenda byaba ari agakungu wenda k'abandi bana bangana birirwana gakungu atagize kera ubu ngwahise kagira kakanya muri universite ibyo ahubwo ari wowe wakagombye no kubimenyera byibura ubu se ko nirirwa mu rugo hano hashaka ikibatunga ngashaka izo minirivare inshingano zose so yarazisigiye nkaho byibura mwanyubahishije reka data mama boze nge ntago nagira pe ariko ni nakure umuntu yagira akananirana akananira ababyeyi pe ugasanga abaye n'indaye uganira buriya nko mu cyumba uje umusura nko mu cyumba cye byibura ngo bimubaze mama rwose nta nkubwira yuko muri iyi minsi yahinduze ntakemeye yuko tuganira ntakinyikoza ariko reka ubufaranga bwa hato na hata bafite sinzi iyo yabukuye ezo mama uzuye mu mafaranga yuko yanyuma amafaranga meruka kumaye ejo bundi se Nese ko buryo abafite ni note y'ijana ibihumbi ijana wabaye muhaye ibihumbi ijana namuhaye mu bushobozi se dufite ko kuzi ko narekura amafaranga ibihumbi ijana ko kanya ntabwo byashoboka gusa ikibazo gihari buriya numva utamuganiriza bihagije njye naramuganirije ariko iyo muganirije ahita yigira ku matelefoni mama neza umuntu uba utakumva ubwo wumva ari njyewe kumva ko mama ntibishoboka yarahindutse cyangwa kubera amashyari rubanda rwandugiye umwana bagarama amarozi se bakamuroga babikora gusuzugura nyina no kutumvira none ntagikora umurimo wo mu rugo asiga hano hadakorobye yakazindutse akagira abyuka sambiri yirukanka mama ngiye rwose aranamvunisha pe bashobora kuba barandugiye umwana ntago ariko yamye ameze ntago bamuze sinzi byari byo ngiye mbitekerezaho bikamva umutwe uramenaguritse neza nuko rero ababyeyi dukuze tugenda duhura n'ibibazo by'amapuresha ugasanga ngo umuntu agiye mu bitaro ugasanga ngo aritahiye ntago yagutera pressure yawe mimi ntago yagutera pressure pe atayintera se naramubyaye uzi uko ikigero cyanyu cy'abasore n'inkumi mugezanga ari mweho kugira ngo byibura ababyeyi banyu bamere neza ahubwo ari mwebwe muri gutuma bapfakare kubera imyitwarire mama mibura aba yumva yarakoze kuba yarameze amabere ari byo bigize ibyo birashoboka ariko mama hari agasore gafite imodoka kamaze iminsi kaza kumureba ku ishuri ariko imyaka buriya agezemwo niyo kuba yakundana nta kibazo ako gasore kawe nkubwira yuko nta viziyo gafite ariko hari umugi hari umuntu ureba physically ukahita ubona yuko afite viziyo mama hari n'umuntu ureba ukabona ni ba basore bagira by'ikigihe bavuga ngo ba hit and run subwo none ubu usobanure nayo mu bindi nyine nta viziyo aba gufite nta gaba teganya kugira umugore reka rero ako gasore ndakeka yuko ariko kamuraruye kana mwandujiye mico igeze aho ngaho yo gusuzugura hano mu rugo
dukora iki rero dushaka ko gasore se na mimi nize none n'umutwa afunga ko gasore nako se katugongesheje imodoka yawe aka tutegereza tuye yuko wende umusore ya hari je azacika kaza hano nibwo yahita bona abo turi bo cyokoza byo gusa nyine nahi imana pe ko twe ntacyo twakora mama rushwa no kubyara yarangiza kurera nabwo bikaba ikindi mimi we urasa neza cyane thank you usukunyibukije umuntu wa mbere nkubona wari kwambaye imyenda yera nk'uko rwose kandi kandi ngiye kwisubira nyine nkunda umweru eh shano kubera cyane wena ngukunda ubusa nk'akanyange rwose ay shano ari ngukumbuye ngo wabyumva nukuri shano ari ngukumbuye cyane n'iyo nekereje urukundo rwacu ku mumeno minsi aruhuki bituma akazi kanjye kagenda neza oya sinshobora kubeshyira biza buri munsi cyangwa ugera igihe ukanyibagirwa nago navuga ko nyawibagirwa tano muri atanu ishobora nago nshobora kwibagirwa reka mbyizere nyine sinzi nyine wazane wine harimo wine kizane icupa na kibazo tuzane wine icupa akindi atuzane wine na kibazo twese bitazane icupa rimwe turese na wine shiri smo wine ni shiri nge ntabwo nkunda kunywa ibintu birimo alcohol come on nago nanywa wine kandi urabizi ba alcohol so rero nago nayo Ubona ndi kumwe nawe. Ntugire ikibazo, nta kibazo na kimwe wagira kumwe nawe. Gisubize. Ntabwo sheri nyine kuba turi kumwe ntabwo bivuze ko nyine nanywa alcohol. Asi ubundi kumwe. Nyine ntabwo nkunda ibintu birimo alcohol. Kumwe basi ikibazo kimwe. Ku kibazo kugira ngo dusangire wine. Every day kuko turi kumwe kuko twasohokanye. Iyo natse icupa rya wine, urambwira ngo fanta fanta. Sheri wine irasindisha kandi ntabwo nkunda ibisindisha. Kamo, nese ntabwo mbonye ko naje ntwaye. Ntabwo nagucyuye. Ntabwo. Ese igihe cyose nanywere wine bigeze ubona ntwara nabi cyangwa nyine okay kubona guri kunyumva shiri ndagukoresha umva ngo gire bibo humura uri kumwe nanjye ntugire ikibazo kandi ndakwizeye ya nago ndi ibintu birimo alcohol nyine bingira ikibazo bibo nta kibazo maze nakundi okay muzanire amazi amazi gusa ndoza icupa rya wine oya nzanira fanta izitro okay Mwe sheri bibabara ni ukuri kandi uzabibona kwanga kunywa ikintu kirimo alcohol nyine urebye bingiraho ingaruka mbi so rero ntabwo mbikunda njye rwose imirimo yawe mu rugo njye narayihanze pe reka reka so nazabivamo mimi nawe ntashobora kumfasha abari aho ngaho yasamye ari mu busore gusa nzamba ku ishuri nyinshi kuko mama barimo guteka se yego mama areba ariko rwose mama rero ibi bintu ntabwo nazabivamo rwose oya ariko umurimo wose se hari ubwo yahejwe ku mwana uwo ari we wese abungu yawe umukobwa ariko mama hari ikintu utumva rwose kuba mimi adashobora no kumfasha n'umurimo n'umwe reba ibyombo biba biri ahangaha bitogeje duguteka ni njye bireba gusa njye ntabwo nazabishobora ngiye tukira muri pubeli tunatumbe si byo nyine urabona nawe ndi iruhande wenda nazajya ahita dushyiramo sinzi niba abantu ayishyize ahubwo uvuze ku bya mimi reba uriya mwana rwose ajya nshanga ubu se yakabaye agufasha yakabaye mfasha nyine wowe utundi turimo tugagabana imirimo arega nanjye mwese ariko mama njye rwose wa mukobwa sinzi ibibazo afite kibazo ariko warubatse neza nari meze neza nta kibazo no mu rugo tumeze neza
Nibagira ufunguzo? Kanda usangire. Okay. Urira runura rumara shedi. Oya, wani nagabari tijiku kuyumara. Yesho hoye, iluka ichiwara changa soka na isi. Esiku bizi kama frani banya fite. Nabizo. Yakana kanda gasiga bwose. Kwa wana imara na chibi kwae. Okay, mfite umwanya na imara ariko nasukwanze kumfasha. Cheri nyumva rwose nago njenja mu nyuma ruko. Nazasinda ibaze mbonye ndi kugwari. Ndakwizera cyane ukunze kutageza aho. Ni ishuri rya tarinanira maze. Kose njye ha mukobwa sinzi ahubwo mama. So ndindura busiga ko no mirimo. Najya njye ku ishuri ndabyo ko nashyamo gashati njye ku ishuri pe. Nasa kuchora aligirisha. Na chaje ndarugosi. Ako saburi yangu bji waraza na tuzo nirene mami ya wachovozi. Nzima. Aha, ikatule. Ati ngini mama, akabji jizumogani wa ndara na era njina yu mashuri. Akajira, akabafite wa ndisho ira atani. Ya, kawa ije ndero ije kuchuri na hacho mjifatuli. Iko mirisi. Na kubuta ajize mungu wanyi. Mofisu wa wakoze. Kuzi wino ndabikunda niwazanye nako gukatiraho ariko ntacyo byose aba wiyaranje kugira ngo mama wawe arye urasanga nahishije ntacyo nako mwana ngowe ikiwe koko yakagombye kuba bikora yes ishuri njye rya mbere sheri ngomba kwiga nkawa usirebizi ko mwizera cyane ya nange ndakwizera gusa nyine uri imwe na rimwe hari igihe mba mbona urimo asema mama aso ndi ngumva kwamagara sheri so mu mushema kadege nanga abantu ba stress n'isukane nawe urabizi igihe kinini uri ku ishuri I'm sorry sheri birakare n'iso ninde cyose gancinye Chiri nago nabikora. Sure. Ndimo nzabikora wambaza umutima cyane. Gusa nyine byo nandi kukubwira nyine dusigaye dusohoka cyane. Kandi nyine urabizi banakwebye ishuri. Kugira ngo mubone. Ibyo nabizi. Humura. Abandi bakugororekana ngo niba basohokana. None uri kurekana ngo ndagusohokana cyane. Nyine na gusohokana cyo bintwa aho ikibazo ndasohoka cyane. Kandi nukubera wowe bibi humura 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 cyane sibyo reka ndakwizera mu ishuri nubu ambere nzabuwanyu bari ngombe oya ntabwo byakunda nkuri nzabuwanyu kandi namenye ko nabaye nuwanyuma ufite ikintu twabigenza kandi kisaga kumwanya w'imbere fuko wowe wabaye umwanya wawe bakora iki ibyo bindekere winchuka watazanyirukana ubundi baravuga ngo amafaranga nacyo dakora kuburyo niyo bambira gusibira ntavuga ngo shiriwe ndafite amafaranga ngo nago nasibira basundurika kugira ngo uzabone iki amafaranga sibyo cyo cyambere se ariko nyine n'ubumenyi burakenewe ubumenyi se ubyaza iki none se ubumenyi se bwo kugira ngo ubone amafaranga ubumenyi butabyara amafaranga bumeze iki cyambere se amafaranga uzi ko umuntu ufite amafaranga menshi dafite ubumenyi. Uzi ka kaza wandi ufite ubumenyi akamukorera. Ah, shebe. Upfa ko ufite umugabo ufite amafaranga. Ngiye nzatuma ubaho neza wishimye. Ibindi byo bindekera. Sibyo baby. Kambyizere. Sibyo. Kambyizere ariko nyine. Wowe nka fanta uyu muri bakongereye. Ko no mu rugo nta kintu nababwira. Urasa neza cyane. Ah, thank you. Mfite inyota. Cyose cyaho mafanta fanta. Nese fanta kwa itishiri. Fanta bora ngo zituma umuntu enjoyinga neza cyangwa se ngo yibagize stress zo kwishura. Ugomba gushyama akantu mwaka ngaka. Oh kandi urahita wibagirwa stress zo mu kazi. Aya. Stress nzibagirwa nyi kubona. Na. Come on. Yes. Hey sure. Okay. I'm happy and happy to see you again. Sure. Ya no kurikimana. Ari giye ugenda nyine ukansiga ukanyibagirwa. Iyo nagiye hano kurira kugira ngo utegere indege uhansa gukanga. Ngo mu rugo ngo mu rugo mu rugo. Ni shuri remember. Okay basi next week tuzajyana Dubai. Nzabipanga. Bibi ni uranda kaza cyane. Wipanze ubu ngubu sari kibazo gihari. Ako shuri. Ngafata room
mukatisha amatike abiri tukaba twitegwe ngene tukazajyana umuntu gatemberese uzagumana mu Rwanda no gukine gusoka jya nahandi tabipanga nakibaza iyo nza nese nza niyo yaba ari mukanya ni nza cyangwa ni menya yuko kimenya ko hari abandi bana babashaka kugira ngo bagiye ngiye hose batigeze babasha kuba abana se ko numva uri kubazana oya humura bebe no no bakurutisha sibyo okay humura na kibazo izo murebye kandi cyo asko tari ku ne giye mu gakigati cheers mushiki wanjye yabaye iki nta kinyumvira nta cyumvira mama nta turi umuntu dutoye ashobora gukora two mu rugo ikindi n'ishuri yararyanze sinzi yahindutse cyane rwose mana dufashe ugabire mushiki wanjye yongera abe umukobwa mwiza ufite imico y'umunyarwandakazi mana umfashe isengesho ryanjye ryumve kuko neza biriwe neza usakwe shuri niriwe neza musima agenze neza bitasabye amushiki wawe ko mbona uje wenyine ntabwo mbizi ntabwo nigeze mubona ku ishuri ntawe uri hano uzi ntawe uragera ahangaha ntabwo nigeze mucigera pe ya mwana tuzamugenza gute mama ariko n'ubundi nuko nabikubwiye ntago aheruka ku ishuri pe n'inshuti ze ntago bazibajije byibura ese ko inshuti ze atari zo zanjye ntago na kumva ntago nagiye namubwira abakobwa ngo mbabaze amakuru uyu mukobwa mugenzi wawe reka nabo njya nkunda gukukana n'abakobwa ku ishuri gambo kujya kuyarurira wirire banahishije nka buri wumbitse imbere ye neza ariko mama sanda onyine nana koko wanjye nzamugenze kwireresha umwana uri wenyine ni ikibazo pe w'inkomo ko se musaza we mbonawe byagenze neza na nyagasani sangira mu ndee yogoza mpa nkubwire uranyihanganira cyane rero kubera kubahanze cyane ndabwo nigeze mbasha gukundana cyane ariko abona kubone uzi ko urukundo rwanjye rwa mbere ikintu kimbangamira cyane kuba ukiri mu ishuri kuba ukiga bimuvuna cyane ahubwo sheri dore n'amasaha agiye kugera class irangira dore arabura iminota 30 sibyo kandi mu rugo bazi ko nagiye ku ishuri rero ngiye kugenda tuzabonana muri weekend sibyo ni ukuri wese ugenda nonese sheri urabizi nyine bazi ko nagiye ku ishuri so nibabona ngiye mu rugo nambaye gutya barabona ko ntarinze basimbabarira sibyo unyongeze n'iminota basi indi 30 agasaka sheri bamerera nabi hari ikintu nshaka kwibwira nshaka kumbwira iki se ntukwiye kubwira umukunzi ngo nshaka kumbwira iki mirongo icyenda nabwiye nyine ndakumva ariko nyine muri wikendi tuzabonana sibyo amasaha yageze kandi ngo nesiti wiki tugomba kuzajyana Dubai nyine muri wikendi sibyo sigiye kugera mr friday ubushize wamfashe neza ubuyise ugenda gutya narinzi ko nanjye ubwongere ukamfata neza ubuyise ugenda wanyumvise ndababaye cyane bataza kumerera nabi bazi ko nagiye kwishyura ahubwo reka ngenda
Ndi kugira ngo naza kwiteranya no mu rugo. Subizi. Nako nabigenza. Tiyo ngize mu rugo. Ako bwo nikomeshe. Ushize wamfashe neza nubwo nabwo wagiye wamusezeranije ko twigira gura bizaca. Unubwo batamerera. Wow. Ndi nase. Mama! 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 Look, how did you answer? We don't have you. We don't have you. We don't have you. We don't have you. Yamadoka was a mona, I'm sorry. Urakomeza kwishinga aba bakire bafite imodoka. Reka nkubwire. Se ufite ikihe kibazo? Ubuheruka ku ishuri ryari mbese? Ibyo se birakureba? Kari njyewe wiyigira, ni wowe nigira. Urabona ndi umwana w'imyaka ingahe ku buryo uri kumbwira ngo kwishinga bari abakire ngo ibyo ntabwo bikureba. Ibyo mbona byose ni ubuzima bwanjye n'uburenganzira bwanjye. Ese ugufite ubundi burenganzira buhe bwo kureka ishuri? Kuse mana yanjye bakundumye bro. Fungura ninjiri. Kandi n'undi munsi uzongera kumbaza ibyo bibazo. Caho. Ubwo bikureba. Umva muko, garuka aha ngaha. Garuka hasi. Nta soni. Garuka aha. Urabona ibintu by'umusaza wakubwira ukaga kumwumva? Nta soni ufite. Uricara se wicazwa mu bikihagurutswa. Kuki umusaza wakubwira ukamusuzugura bigeze hariya? Ubonye ngo umanuke mu modoka ikuzane nimara kukuzana uhita uyi noneho umusore akuzana kugeze hariya ahita yisubirayo atatorebye. Musaza we yakubwira wowe ukajya ukikaraga. Urajya mu nzu yande? Nasema ubundi bibatwaye iki kuba ngendana n'uramusore? Erewe. Bibatwaye iki?
Niba gataye rinda. Ndakwiyamye nawe mbana. Iriya ngegera y'umusore ni ntazi ubwoko bwa. Usema wundi mbatwaye. Buri munsi muranuka, buri munsi muranuka. Wundi biba bibatwaye. Masa kanwa kawe rero ntago kajya gara. Ako mama guraza. Ka gasora rigamye bwa busore bw'ubusonga rere butiri mu doka bwa cyame sansi ya 5. Urunga urunga. Uraninjira hazi. None kujya kwibya hangangaza rere nu uzaba nyirabukwe. Abanyirabukwe uriya nta ntashobora mama. Akomemi wigize ibiki? Kusema nkozi iki? Kuba nitsokaniye n'umuntu nkozi ikosa. Mwana wanjye kintu buriya mba nkubwira. Nukugira ngo iki ngewe ndi mama wakubyaye, sibyo? Uyu ni musaza wawe. Buri gihe tuhora dushaka ikintu cyakugirira neza. Gishobora kuba dushobora kugira umwana w'umukobwa muzima mu rugo rwawe. Wumva nge na musaza wawe tukwanga. Ngo yumve. Wapfuye uhagaze nyine none se ndakwiyamye nawe wapfuye uhagaze ariko akarwa kawe ni kuzira akarwa kawe ni kuzira mukobwa we aba kandi tureka mugire mama chokaga nasoni rero kuno karimo kuje warunyeganyeza sijya mukobwa ahubwo mama ubwo bakubwira ngo warugiye mu byumba nasoni mama nge ndambe bitutsi byanjye yego yego reka mubwire ukuri nge nshaka kugukubita zigakambwa zo tahanye narakubyeye ntiwambyaye we akoze wundi n'umugabo hano muri nabwo mama soni sundo wajumva n'amagambo bumwe narirereye muswara basigiye ndabara murakura none utangiye kungarukaho rero amaguru utangiye kunyereka kukomeye cyane agahungu kamwangisha ishuri nta iruka kwiga ariko abarahanga bari mu bushege n'uburayi bwo ku burayi bundi warubwo wambonye mudana kwiyamye mu mudoka bayati ariko mimi ugiye kuzaneza karitsiye yose yinaha yose mwana n'usubundi mari kibi nakoze nta kibi nakoze nkubwira yuko wazanye n'agahungu akari agahungu urakaze ni kendende ndamuzi ni mwene nde ndamuzi nyine nuwe rero akomokamo w'ikigo ikibazo ni kimwe nta narimwe abana b'ikigiye mujya mutekereza ngo mukirega ko utumva musaza wawe musaza wawe arakwanga n'isoko bari maranuka gusa ananega iminsi ngo bazanene inda n'umuzo waje zese bazagutera inda nyine kubudi wakuzura umwana witonda waje kukujya ni ama university akugize gutyo none ndakitonda kandi yo ndambiwe n'ibitutsi byanyu ndahigende yewe ukomeza uteneke muri za modoka wawe wicaye nababaza imbere ye uzagera ku byibuke ko ndi nyoko narakubyaye mama nge na nubwo nemera yuko ari inkuru y'umuryango aya ntabwo turi bumwemerere asoni nkumwemerere nabyo araturusha siki urajya hera urajya he bitwara ngo ubwo mu mwana wawe ariko umwana uragiye kuri ama mwa ibango ko nose nge murahora muntu kamuri munsi buri munsi buri ubu hari umuntu kwanga koko mire buyemeje ngo uragiye rero ako mwana ubanza none atari gusa hari uwandoje va munzira eh environment za munzira yanga ntahuje ntahuje aku wose ni ndusonika wowe mama mubwiye akavanga agende wapuye munzira mwigende aku bawumva ufite imbaraga gushaka no kurwana va munzira nyine ni gendere ugiye kujya nje onchaka ufite ndi nyoko so giye va munzira ni gendere kawe nsakuri Ya ntiganza kuzo. Za munzira. Ntaho mvuye. Dukasi. Abagiriye bajya baragenda. Nta mama nago nshobora kutuma agenda. Waretse nkagenda ubundi wowe cyangwa nawe uzo tujya. Ako yagenda yangara bicye. Mureko umwihorere wicaye nababaza imbere ye. Mureke mwihorere. Va munzira se. Mwana wanjye yararuzwe. Ubona mu mutwe utekereza. Va munzira. Abo bicyo se wunza kuza kandi nunankurikira. Nkurikira se ngiye ndi mbambare nkaho. Nanawe. Ako mama ubwo ko neza neza aratunaniye koko. None twabigenza gute? Urasa mushiki wanjye nzi. Uri yarengeje imyaka 18 ni mukuru. Nagenda azabona. None se hari icyo tudakoze? Ni iki tudakoze kugira ngo tumwereke ko tumwitayeho? Arabyemeye nge wenda ari umusore muzima sanzi nabyemeye Minerval arayibona icyo kurya arakibona icyo kwambara arakibona buri kimwe cyose niba hore bana b'ikigyari mudamararo ntago bazi hanze uko ameze ariko ndi nyina zabona simuvumye
kuko ijambo riturutse mu kanwa k'umubyeyi ni ribi cyane kuko umubyeyi akurikiranye agasana nta kindi nakora gusa tubyihorere mwana tubyihorere uyu mukobwa ntabwo yambera umugore pe nakajije cyane umuntu udashobora guha agaciro n'ishuri ngo amenye icyo ishuri risobanuye mu buzima bwe yarangiza agata ishuri akaza kunyirukanga inyuma ubundi se nyizeyemo iki yigishaho gutuma dutisha ishuri kandi ishuri ariyo rizamugirira akamaro mu buzima bwe bw'ahazaza kuba nkunda byarankunda kandi nanjye numva karimo nubwo atari ibyatara gusa numva karimo ariko nubwo yaba nkunda bingana iki nagakwiye kundutisha ishuri ryiwe yagiye amagare ateriwe hejuru burezi asamaye namajije kumurunguruka erega sinshobora gushaka n'umukobwa umeze utya ninjya gushaka tugenda nshaka akana keza ko mu rugo katigize kagira uburara aho uri kunshyira mu rugo ngasa n'ikambere umugore naho ubundi uyu nguyu nta mugore umurimo dore ko namaze no kumwishimishirizaho umukobwa rwose ntacyo asobanuye ku buzima bwanjye kuko namajije kubona ibyo atekereza umukobwa utumvira ababyeyi be agakomeza akanyirukanka inyuma utumvira abavandimwe be ubusa mbonamo mesiyara injije y'umukobwa gusa Alo. Yasmin. Alo. Alo. Sheri, muze neza. Muze neza Sheri. Nese wageze mu rugo? Yes, I'm home right now. Please, wambabarira ukagaruka mbabarira. Mbabarira, mbabarira, mbabarira ugaruke hano gato mu rugo. Please, nakubwira nuhagiye. Okay. Thank you, please, hurry up. Ugenze bite? Ntabwo wabyumva ibintu bimbayeho. Ugenze bite? Nyine mu rugo baranyirukanye. Kuva iki? Sheri mbabarira wimbaza byinshi tukiri hano. Reka tugenda mu rugo ndagusobanurira. Rugo barakwirukanye? Please, yeah. Okay. Tugere mu rugo barasobanurira nta kibazo. Akumuko k'umugabo wanjye uko ko urareba ibintu yasize ankoreye koko ubu ni gute kuko yagiye kare abana yasigiye barananiye koko abana nasigaranye ari batoya nta n'umwe ubasha kunimesera umwenda ibintu byose ari njye ubakorera abana ndabareka bariga biga gardienne biga primaire none dore aho bageze muri université umukobwa arananiye yasigiye gahinda nikica koko ubu koko wagiye kare gute kukugenda ujyeye mana we
ndatabaza ndese ndirire ndese nta wundi mana ni wowe kuntabara nta wundi rwose kuko isigiye kumbona ndakwinginze mana ngo umukobwa wanjye umugarure mu nzira nziza abana banjye bose bunga umwe mana ishobora byose nzagushima nguhimbaze rwose umwana wanjye asubiye ku murongo uko twese n'icyo ababyeyi duharanira Baby, Karim. Thank you. Can I see? Oh, my God. Uncle. Chiri. You're going to be a little bit. Yeah. Guno urukundo shiri. Nah, shiri mikabya no, I'm serious. Nikumva itabi. Itabi? Yeah. Itabi? Yeah, nikumva itabi. Mu rugo rwanjye. Ahubwo se. Ayo ya shiri. Naga itabi. Bura nuko agize ibibazo byinshi cyangwa se ntazi ko bimeze. Shiri. Cyari yaturutse mu baturanyi simbiza. Hano yapfatuye igisaza. Kimwe gituma umugore itabi bazariye mu mujyi. Ano wasangira mama. Ngo nyine shiri. Cuma mugane wawe ni bistress. Izi bintu bimbaye wose. Kigenze bite se kandi tubona ko nje n'ibikapu ndabibona ndabona uri n'ibikapu ndabibona tubigenze bite shiri nyine uko akuntu twirirwa dusohoka like nyine dutemberana ubwira shiri ngwino shiri nyine mu rugo banyirukanye mu biki Ubwo banyirukanye. Okay, wajya kwa anti cyangwa ukajya kwa muyomba nta kibazo. Mufite famiye se mu rugo? Ntugire ikibazo, mu rugo si ni ngombwa. Ujya no kwa anti. Nise kuba nje hano ni ikibazo shuri. Nyine kuba uje hano nta kibazo, turi kumwe nyine muri kano ka mwanya. Ariko urwo waje kundeba nta kibazo kiri guhumura. Ariko wajya no kwa anti ntari umwanya uracyari, nari mugoroba wagenda nta kibazo. Ariko ndi kumva umeze nk'umuntu utanshaka hano. Ese ushaka kuvuga ngo ukuntu uri kubivuga buretse gato ndi kukubwira mu rugo banyirukanye nje hano warangiza nawe ukansubiza ngongo wajya kwa anti what's that none se what do you want ah really ugomba kugombye kumbaza cyakunyakira nakwakira nyine turi mu rugo iwanjye ehe ahubwo ugiye ngo buretse kubimbwira rekaranza reka wenda tube tunywa twiryamire turuhuke dore n'ubundi twatandukanye tudasoje ibintu byacu amaherezo ni amaherezo nyine nidusoze n'umugoroba turajya kujyana konkere cya kwanti wawe ariko ese bibi na famiye ndugira wawe mwese ushaka kuvuga iki ahubwo urashaka kuvuga iki how comes ndi kukubwira ngo mu rugo banyirukanye nje hano and you are telling me that Go, like, I don't know. You want to stay here? Yeah, of course. Ah, damn. Shit, god damn, man. Uri kuba mu jago mwana. Sheri, nukuri kunseka. Nukuri kunseka. Urambwira. Nibazo byose mfite n'agahinda mvanye mu rugo nk'aho wanyakiriye neza and then urimo uranseka. Urambwira. Bebe, ibyo kuguma hano reka tube tubiretse nabireke nabyibagiwe. Ahubwo nanjye nawe tube tubiretse kwishimana nawe. Wait. Tubaze ibyo kuguma. Utari kumva na situasiyo ndimo muri aka kanya. Situasiyo nyine ndi kwimbira, reka tubaze tujye kuguma. Nasi kuri kumbwira ngo tugume hano ngo nimugoroba ngo njyane kwa aunt. Do you think ko bo banyakira? Batakwakira se nagura amaraso yawe? Nese hano wowe bigutwaye iki? Okay, ntabwo nshaka, sibyo? Okay, ibintu byose kwari ukumbeshya byari ibinyoma. Ntabwo wigeze unkunda. Oya ndimo ndabyumva. Oya no. Calm down. Gute se, gute? Uri gushaka kumbwira ngo? Gute uri kumpushi. Ugumye ahangaha. Uri kumfata nk'imbogo yo ku muhanda. Uri kumva? Come on. Kandi tumaranye igihe kinini. Ugusha kugumye ahangaha? Ehe. Byaba bibaye nk'aho twaba dushakanye. Sibyo?
none twakundanaga kugira ngo biraho nyine what ako bro ya yarabimbwiye ya bro ubire je utarumvise vubwire njewe kuba nkundana nawe turakundana gira ngo nagira gahunda gushaka ahubwo wowe wareka n'ubundi ko turi ko muri kano ka mwanya uno mwanya dufite tukawukoresha kiri kare kuki bibinyumva tukawukoresha kiri kare n'ubundi stress ziragabanye mara umwanya ngo muri stress shiri come on shiri ndumva ibintu uri kumbwira nashingira bifite n'usha kuvuga iki ubundi wowe kumbona ndikugusaba ngo turi kumwe tugende tumarane stress ku and then unsore hanze Nese ko nakubwiye ko nagonda ufite niyo gushaka urugero ngo ugende ufite ubu. Ushaka kugenda gute? Ibi byose bikora babyanze. Urugero ushaka kugenda gute? Nako ko nagonda ufite niyo gushaka umugore none nanga. Ngo shiri. Nuko mpindutse. Nuko ngo kumpindutse. Kuntu wambwiraga ngo urankunda nakwepa ishuri kubera wowe ibintu byose nanyuzemo kubera wowe none umva nje nkirukiraho aho kugira ngo nyakire n'umutima mwiza urimo urambwira nabi ngo tujye mu and then tujye mu buriri biragenda gute akabaho ese wano tujye mu buriri bigenda gute iyo wano tujye mu buriri bigenda gute bro yarabimbwi warazi n'ikindi what wabonye no kubije kwigiga cyane ugira ngo Okay, none ngo nakubwize n'ukuri. Nanakwerurire wowe. Na gahunda wowe ukwireba mugi. Nimwe nari ngufiteho. Usigira ari ry'umubiri ryananiye, narigenye kukwishimisha. Kwishimisha wowe bisha kumbira umugore wowe. Umugore wanjye wowe. Ariko muri simbo kubuza koko. Ubora rebye, uri amafaranga mfite, uri ubushobozi mfite. Uravuga ati nigeze uzagukura mu buzima bw'ishuri ngamukize. No, wait, Sheri, are you serious? Ngushe ntugiye no kunyita Sheri. Ni wongere no gutinyika kunyita Sheri. Ni wowe uri kumbwira ibyo bintu cyangwa n'undi muntu banza niye hano? Ntabwo kugira nakwereke neza ko igihe cyose tumaranye ni ibingibi nyituye. Right? Ni ibingibi nyituye. So what? Wangu mana yanjye b'iminsi. Kandi baba yarambwiye, mama yarambwiye, na musaza banjye none reba ibintu nyituye. Mwese watekerezaga ko njyewe Sharoma. Nagukunda kuruta musaza wawe ndetse n'uko wakubyaye umwana mubi uri umugome uri umurozi reba ibintu nyituye igihe cyose tumaranye unesha ishuri n'ubu tuvugana niyo mpamvu nakuze nyanga nakwemere kugira ngo wishimishe ndakura ndakora akararane ni mbyiza ndanakwiyamye ahubwo muzongere no kunkora undi muntu tekereza ko rero n'ubuze ayo magambo ngo nguki tekereza ko rero n'ubuze ayo magambo nureba ibintu nkoreye Imana izabikwishyura ako hari undi uzabikora akakwereka mwese uri kujyayo ndi kujyayo uragira ngo ume hano mw'iyi nzu yawe urimo urarata n'amagambo yose umbwiye ibyo navuze byose wabyanze ibiki ibiki nigendere nshaka nangara ku muhanda aho kugira ngo ngumane n'umugome nkawe nagenda nkangara ku muhanda urakubona iyo mwanya wawe ntabwo natuma utaramubu nguki ukamugeze na kibazo umva nta modoka yawe nshaka kongera kwinjiramo uri kumva ndagenda n'amaguru mpaka mu rugo shuwa go away bitch tekereza ko yongera kuzara amagambo Imana izaguhe na musaza wanjye mama wanjye nyoko wawe kakobwa muri bigo rye ko uwo utekereza kuba uti ishuri ryawe ibyo nyine wigamo ukaza muri gahunda zanjye ahubwo nawe ni zanjye warakoze kwaga kuzinga ubu ngubu waramaje kumara amafaranga nubwo itararya ngo yamare akajije nubwo ndi kwihagararaho gutya uyu mwana w'umukobwa ndamubabaje njye utumye ashwara n'iwabo nari nkwiye kumufasha nagiye ndamutereranye ibintu byose ubugabo ni ubugabo pe
n'ububwa bukomeye cyane. Ibintu byo guhimuka nabyo bisaba umutima ukomeye. Nk'uyu mwana w'abandi ni mubabarira iki? Kandi ukuntu kankunda agasha, ukuntu kari keza. Umenya koko. Nanze kumva, none dore bimbayeho. Reka nze mbasabe imbabazi. N'ubundi nubwo nakwigira nabi, ntabwo banjugunye. Kuko hano ni abanjye, ntabwo ari rubanda. Mana yanjye. Gusa ngomba kujya nshishoza. Nindamuka nsubiye mu rukundo. Kuko ibimbayeho n'agahoma munwa. Mana nkomeze, kuko ibintu bimbayeho biri kundenga pe. Birimo birandenga, bikankomere nshikame nakunde. Njye gusaba imbabazi. Mimi, karibu ngwino ucara ngaha. Sinshoroshye. Mwana wawe wagiye n'amahoro. Uyu se ko ndagarutse ubundi aje kumara icyo hano. Wowe se mbere uko wagiye. Waretse saka. Uracyagiye amana n'ubu ngubu. Ndumva koko. Oya mama, nari nzi yuko ngiye yagiye. Ukoretse gukora iki se? Ugarutse gukora iki ra? Utari winyegereza. Waretse kugira kumva ibibazo yawe nabyo. Mama. Nga navuga twanze. Nubwo se byo wajyanye urabigaruye. Ko nanze kubumvira. Kwane nawe. Ngo nkurikiye umuhungu. Baragukubise se? Yabona nkubita. Rwose. Byakugendekeye gute? Mani kirara ntabwo narungu ntabwo rwose. N'ikirara. Nzibi na nkoreye. Nansa nyirukana. Mba. Ntabwo agukubise ariko? Umwana wanze kumvira se na nyina yumvira ijeri. Narabikubwiye. Oye, aragukubise? Ngo mama, ni we wancukaga. Aragushuka arakurusha ubwenge umwana w'imyaka 18 ko wayirengeje. Akurusha ubwenge ku buryo atuma utanatwumva cyagiye ukuntu twahoraga tukubwira. Bazi tubireka byarangiye. Mumbabarire nzanye njye ku ishuri mva ku ishuri nze nkore imirimo. Ibintu byose munsabye mbikore. Ntabwo nzongera kubasuzugura. Si byo bro, ni ukuri. Yego umukobwa wanjye yasetse. Ni ukuri nzajya nanagutekera ma. Kugira ngo nongere gusubira kwirirwana n'iriya mbobo. Mana ukuri ngiye guhinduka ndagusezeranya. Urabinyemereye neza kuza ugiye ku mwana mwiza ku buryo b'intangarugero muri karitsiye. Yego ma, nzabikora. Kwa kundi wakuze uri muri secondaire mwana wanjye, ari umwana w'imico myiza. Ufatanye imirimo na musaza wawe. Ntijyana mu bikoni, ntajya gusasa, ntisasira. Ariko ubu ngubu nirirwa ibintu byose mbikora iyo rukasa adahari. Yananshutse ramuhungu ariko ntabwo nzongera. Mama, icyangombwa ni uko yabonye yuko yashutswe. Ariko mubone yuko byanze bikunze bagenzi bawe mwigana ku ishuri. Ujye ubabwira ingorane wahuye nazo. Mama, ntabwo nabivuga banseka. Ibaze kandi n'abandi bazabikuramo isomo gute. Oya, no, it's okay. Nashaka naza yibabwire. Gusa icyiza ni uko ibyo cyo nishimiye ni uko yisubiyeho. Ariko Imana dusengane. Ndumva. Ni seriye. Imana dusengane nziza pe. Mimi, ni wowe? Njye koza ibyombo. Oya, ahubwo mbere yo gukora ibyo birimo byose. Umva. Mutwaze isakoshi, mutwaze mugende muzane amafanta twinywere. Ibi bintu tubitaye, si byo? Tubitaye rwose, turakubabariye bwa. Ukasigaho biramusaza wawe. Yewe. Mujye kuzana amafanta twinywere. Ahubwo, umva Rukasi, genda umwereke za mbuto azinkoreremo ji. Mwebwe munywa amafanta yanyu mwamenyereye. Ngaho mugire vuba. Ariko mana yanjye, Imana ni nziza we. Imana ingaruriye umukobwa wanjye. Urakoze Mana ishobora byose. Believe in strength, now I'm the only one.
Bakunzi baganza filimi twongeye kubaramutsa mwese. Iyi filimi rero mumaje kureba, mumaje kubona ko hari umubyeyi waje guhura n'ibibazo byara abana babiri, umwaza kumunanira, amaje kumunanira ageze mu kiciro cy'amashuri makuru, musaza ariko akaba ari umwana witondaga. Byaje kugeraho neza ananirana ku buryo umubyeyi yaje kubura uko yifata, noneho bigeraho ngaho umwana aranabacika mwabibonye neza. Isomo rero twabonye hariya ni iry'uko tutagomba kugira ngo umwana tumutererane hava akagera. Mwabonye kuriya mubyeyi yaje kubona umwana amugarukiye akamusaba imbabazi kandi imbabazi akazimuha. Ababyeyi ntibakite ku mvune baba barahuye nazo barera kuba abana babo, ahubwo baba biteguye gutega amaboko yuko abana babo babagarukira. Ntari barirarengaho abana bacu bageze, uwo ari we wese yakosa, nta muntu ubutunganye. Ubwo rero n'imyaka barimo nayo ishobora kugira ikintu bakoraho, icyo kintu bakoraho umubyeyi uwo ari wese agomba guhora akiteguye. Turabashimira rero ku nama zose mugenda namwe mutugira, cyane cyane yuko bidutera inkunga yo kuba twabasha gukora izindi filimi runaka mushaka. Turabakunda cyane, mukomeze mugire ibihe byiza.